Mwibuke gukora subscribe, mwibuke gukanda kuri like ndetse na share, sharinge, musharinge iyi video kandi niba yakugiriye akamaro, wibuke gukanda kuri subscribe, wibuke gukanda kuri subscribe, biradufasha cyane. Iyo ukanze kuri subscribe biduhereza umuhati wo gukora izindi video. Rero Stormgain, Stormgain niyo twari turi kurebaho. Mbanje kubereka uburyo umuntu akora register cyangwa uburyo uregisteringa kuri, uregisteringa kuri Stormgain. Nimba ukoresha smartphone yawe cyangwa se ukoresha laptop yawe, ushobora kubikora byose icyarimwe. Rero urabona ko twafunguye Stormgain. Niyo usanzwe ufite account, ukanda kuri sign in ugakomeza. Niba uri mushyashya kuri Stormgain, ushobora gukanda hano kuri new account. Wamara gukanda kuri new account, icyo bagusaba hano ni your real email, ushyiramo email address yawe hano, your real phone number. Urabona ko code yacu ariyo mu gihugu cy'u Rwanda, ariyo 200+250, igatushyiramo passcode cyangwa se password. Iyo ufite promo code y'umuntu cyangwa se hari igihe batanga promo code, iyo ufite promo code nayo uyishyiraho hano. Murakaza neza nanone kuri Pin Studio, tuba twigira hamwe ibintu bitandukanye. Uyu munsi rero turaza kwiga uburyo ushobora kumayininga amacoins, bitcoins, dogecoins n'amacoins atandukanye. Ushobora kumayininga ukabona amafaranga kuri smartphone yawe cyangwa se ukoresha na laptop byakunda. Gusa ufite kubakoresha smartphone niho bikunda neza cyane, ugakorera amafaranga mu buryo bwihuse. Uyu munsi rero turaza kwibanda kuri website nshyashya cyangwa se ni platform nshyashya, cyane cyane iri gukora, ifite mining, ifite mining platform, ikagira trading platform. Nta yindi rero uyu munsi turaza kureba iyo bita Stormgain, stormgain.com. Stormgain.com ni all in one platform, kandi ikaba na mobile app ushobora kugura cyangwa ukagurisha cyangwa se ugatradinga cyangwa se ukamininga bitcoin cyangwa se other cryptocurrencies. Ni ukuvuga ngo Stormgain ikigufasha rero ni ukuba wamininga ama coins. Icyo rero ukora nta kindi, katonze dufungure Stormgain turebe ino platform ukuntu ikora. Urabona ko irakora kuri iOS cyangwa se ku bakoresha na Android phone, irakora. Stormgain irakora kandi ifite na bonus. Iyo ukiyandikisha baguha bonus, barakwereka hano uko Stormgain ikora. Urabona ko ushobora kugura bitcoin ndetse ugatradinga bitcoin zawe. Ku bantu rero bakunda gukoresha bitcoins, mbibutse ko bitcoins ubu bisigaye bihari no mu Rwanda. Ni ugushaka iyo bita yellow card. Wamara gushaka yellow card ugakora sign up kuri yellow card, hamwe na spend rero cyangwa se mobile money, ushobora gufata amafaranga yawe ukaba wayashyira kuri yellow card. Rero nayo iyo amafaranga yamara kugera kuri yellow card ukaba wayaguramo bitcoin. Kimwe nuko nanone ushobora gufata bitcoin zawe ziri kuri wallet yawe ukazohereza kuri wallet ya yellow card, nyuma kuzohereza kuri wallet ya yellow card biremewe ko wahita withdrawinga bitcoin zawe. Tugiye kureba uburyo rero ushobora gukoresha Stormgain ugakorera amafaranga online. Ikintu cya mbere rero, Stormgain ifite affiliate program, aho urifarenga inshuti yawe, urifa a friend, maze ukinjiza amafaranga. Reka turebe rero kuri Stormgain, iyo urifarenze inshuti yawe cyangwa se
iyo referenze umuntu winjiza angahe. Barakubwira ati uraza ubona 15% ku ijana byo by'amafaranga uwo crypto miner cyangwa se uwo wa referenze cyangwa se inshuti yawe yabonye. Ndetse ikindi uwo muntu wa referenze kuri StormGain ahita abona ama USDT atatu cyangwa se na cryptocurrency na US dollars gusa ayangaya bangana n'amadolari n'ubundi atatu USDT eshatu aba ari amadolari atatu iyo nshuti yawe ihita ibona n'ibihumbi bitatu by'amanyarwanda. Ikindi niba rero ushobora kurifaringa inshuti zigeze mu icumi urumva nawe ugiye muri karikire ko ari amafaranga menshi. Invite friends and earn. Tumira inshuti maze ubone amafaranga. Ikintu cya mbere rero ugiye gukora hano, register and get your personal referral link. Ikintu cya mbere rero ukora urubanza ukiyandikisha. Ukiyandikisha wamara kwiyandikisha ukabona link yawe, affiliate link cyangwa se referral link yawe. Icya kabiri, share the link. Ya link yawe urayifata ukayisharinga cyangwa se ukayohereza inshuti zawe zose ufite. Bakahita bakubwira ngo start earning cyangwa se as soon as your phone register and begin trading. Inshuti zawe rero zimaze kwiyandikisha ikintu nawe uhita ubona muri ako kanya zigatangira gukora trading. Ni ukuvuga ngo 15% ku ijana byayo binjije nawe ajya kuri account yawe kuri buri nshuti. Imagine niba inshuti yawe itradinze amadolari ijana kuwa 15 urebe nurangiza kuba inshuti byibuze 10. StormGain ni platform imeze neza cyane. Hano rero hari amabwiriza agenga umuntu cyangwa se agenga umuntu wese ugiye gukoresha ino platform ya StormGain. Ndetse hari n'ibibazo wibaza hano ni ho ukanda kugira ngo uyandikishe kuri StormGain utangire ubone amafaranga. Ikindi rero ku bantu bakoresha smartphone, StormGain ifite application, ushobora kudownloadinga application ya StormGain ugatangira gukorera amafaranga. Urabona ko hano iri kuri App Store, ikaba kuri Google Play, ikaba kuri App Gallery, ikaba no kuri Android App. Ni ukuvuga ngo aha hose wahasanga StormGain ukayishyira muri telefone yawe ugatangira gukorera amafaranga. Ikindi rero hano reka dukore sign in. Ikindi rero nangiye kubabwiraho ni uko iyi StormGain ubwayo ifite mining, ifite uburyo wa mininga ama bitcoin cyangwa se ama USDT. Iyo ukiyandikisha baguhereza amadolari atatu ariko buri munsi ushobora kumininga. Ifite mining platform ushobora kumininga ukoresheje na telefone yawe ukaba wamininga ama bitcoin. Icyo nababwira rero ndabona itari gufunguka vuba vuba, ariko icyo wakora ni uko wa downloadinga iyi application StormGain muri telefone yawe ugatangira gukorera amafaranga byihuse. Mbibutse ko aya mafaranga ukora kuri StormGain ushobora kuyakuraho mu gihe abaye amadolari 10 gusa urayawe withdrawing.
akajya kuri yellow card yawe nyuma yo kujya yo kwishyira kuri yellow card urabizi ko yellow card ubu ngubu hamwe na MTN mobile money byabaye mahwi ndese kara hanga hadusoje video y'uyu munsi twari turi kurebera hamwe StormGain ku bantu bashaka kumayininga hashi amazi minsi hari platform ya Pi network abantu bamayininga mapai gusa Pi ikaba Pi network ikabitaraya ku ruhando itaraja hanze ko batayironshinga gusunga ubu StormGain yo imaze igihe ni platform mining aho ama bitcoin mining ama coin atandukanye ukabona amafaranga mu buryo bworoshye bivuze ikindi amafaranga ubukorera hangana ama extra money ntabwo ari amafaranga kugira umukire cyane gusa uko uzakomeza kwiga kuri no platform tuziga uburyo bwinshi cyane ushobora no gukoresha ukababona amafaranga afatika kuri internet gusa bitwara umwanya ndetse no kwihangana niba ukeneye kumenya byinshi cyane jureba video mpaka ku musozo kuko ibyinshi ndetse n'ibyingenzi biba biri inyuma ntago biri ahatangira mwakoze kubana natwe.